Meze neza cyane. Turi kumwe ariko n'umutumirwa nababwiye uza kuza kudufasha kureba ibijyanye n'ubuhinzi uko bihagaze, yitwa Aimable Mugabo. Ni umunyeshuri muri kaminuza yitwa Purdue yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, arimo arakorera icyiciro cya PhD mu bijyanye n'ubuhinzi. Urumva ko ni umuntu ubisobanukiwe neza. Aimable, tubahaye ikaze mu ijisho ry'ubusesenguzi. Murakoze cyane kunyakira kuri televiziyo Isibo. Ibigwi byawe nta na kimwe nishe, nta na bimwe mvuze nabi. Mwabizamuye bituma bidutera isoni. Nk'uko wari ubivuze, nitwa Aimable Mugabo, umunyarwanda. Ndi gukora icyiciro cya PhD muri kaminuza bita Purdue, ngeze mu mwaka wa kabiri. Nahakoreye na masters muri leta ya Massachusetts, muri Boston, abantu bahazi nka Boston, muri kaminuza bita Brandeis. Nakoze Sustainable International Development. Nagira ubuntu bwo kuyikora umwaka umwe masters, ubu PhD ngeze mu mwaka wa kabiri. Nkaba naraje nyuma y'imyaka hafi itatu n'igice nari nkumbuye u Rwanda, kuva mu kwa gatanu ndi hano kugeza uyu munsi. Uri umuhinzi wabigize umwuga, nibyo? Navuga yuko ndi umuhinzi w'umushakashatsi, kubera yuko burya ubuhinzi bufite icyo twita value chain, harimo ibyiciro byinshi. Hari abahinga mu murima, hari ababagara, hari abasarura, hari abakora mu nganda, hari n'abashyiraho amahame cyangwa se some policies. Nanjye ndi muri bamwe nakwita yuko uyu munsi wa none ndi mu cyiciro nakwita cy'ubushakashatsi, ariko nize n'iby'ubuhinzi muri kaminuza. Naranigishije cyane cyane nkigisha ibyo bijyanye n'iby'ubuhinzi mbere y'uko njya muri Amerika. Yego, tugiye kureba ku buhinzi mu Rwanda uko buhagaze uyu munsi. Ariko hari intambwe bwavuyeho, hari naho bugeze uyu munsi. Mbere yuko wenda tuza kureba aho turi uyu munsi, mu mboni zawe nk'umuntu wize ubuhinzi muri kaminuza, ukabyigisha, ubu ngubu ukaba urimo bijyanye n'ubushakashatsi ariko n'ubundi still mu buhinzi, turebye nko mu myaka 30 ishize. Ubu ngubu ejo bundi twaserebraga Rwanda at 30, kuva muri 1994 genocide yakorerwaga Abatutsi ihagaze n'u Rwanda rubohowe n'ingabo zari za RPA. Iyo urebye nk'urugendo rw'ubuhinzi muri iyo myaka 30 ishize, hari icyo kwishimira gihari aho hanyuma uyu munsi aho turi bwo harahagije? Iki ni ikibazo cyiza, kandi navuga yuko umuntu yagisubiza mu buryo butandukanye, ariko cyane cyane duhereye muri iyi myaka 30, uhereye mu gihumbi kimwe 1994. Sinzi niba mwibuka muri 1998. Menye mwari mwakavuka, ntago mbizi. Yewe nari mpari, njye nari naravutse. Ntago mbizi ko bamwe muri mwe mwari mwaravutse, ariko hari igihe twagize inzara. Njye ndabyibuka, nari mutoya, ariko hari ibitoki bitaga kayinja. Kayinja. Bakaba bayiteka. Kandi iyo ngiyo ntago yagenewe gutekwa. 1994 byageze ku rwego abarimu bishyurwaga ibyo kurya rimwe na rimwe nk'ibizana buri kwezi. Yego, bakajya bahembwa ibigori, bagahembwa isukari, umuceri. Ubu butaka bw'u Rwanda dutuyeho ntago ari ubutaka bunini cyane, kubera yuko ubuso bw'u Rwanda ni butoya ugereranyije n'abaturage bahatuye. Ariko urugendo aho twavuye naho tugeze harashimishije. Uyu munsi wa none nta muntu urya kayinja. Reka noneho mbisobanure. U Rwanda rwanyuze mu bihe bikomeye, kubera ko ubuhinzi ubundi nibwo bugize kimwe cya gatatu cy'ibyinjiriza igihugu, iyo tuvuze GDP. Bufite uruhare rwa 25%. Bavuga yuko n'abanyarwanda hejuru ya 70% kugeza kuri 80% bari mu buhinzi. Ariko hari abantu bibaza ati se urubyiruko tubona i Kigali n'abo tubona mu mashuri, iyo abantu bavuze ubuhinzi arya bibwira yuko ari bariya bari mu murima. Oya,
hari abahinzi bari mu murima, hari abacuruzi bacuruza ibyo byasaruwe, hari abakora mu nganda, no kuvuga ngo ubuhinzi niyo value chain. Yego. Nabo ari abari mu murima gusa. Ntabwo abari mu murima gusa. Nabo bashakashatse. Nabo babarirwa muri icyo cyiciro cy'ubuhinzi. Niba ubuhinzi ari sector twavuga yuko ari ya mbere ifite umubare munini w'abayikoramo, no kuvuga ngo abanyarwanda ubuzima bwabo hanini bushingiye hehe ku buhinzi. Twageze mu gihe cyari kigoye ku buryo ibyo twasaruraga byari bikeye, ariko 2007 u Rwanda rwashyizeho programme bita crop intensification program, abazi kinyarwanda kundusha nkamwe ubwo namwe muzabishyire mu kinyarwanda. No kuvuga ngo hari gahunda bashyizeho bashakaga guteza imbere ibihingwa bimwe na bimwe, yaba ibigori, yaba ibirayi, yaba ingano. Iyo gahunda icyo yari igamije ibyo bita land consolidation, bashakaga yuko abantu bahuza ubutaka. Yeah. Urakoze cyane. Noneho bagafata agace kamwe na kamwe, abantu bakabahinga igihingwa runaka, ingano, abandi bagahinga ibigori. Kubera yuko bashakaga kongera umusaruro. Hari byiza iyo programme yagezeho, kubera yuko umusaruro nk'uw'ibigori wagiye wikuba kabiri ugira naho ugera. Habayeho gukoresha amafumbire. Mbere ntabwo amafumbire akoreshwaga, nibwo haje ibyo bita subsidies cyangwa se ugasanga nkunganire government, guverinoma ishyizemo amafaranga kugira ngo umuhinzi niba yaguraga imbuto cyangwa se iyo fumbire ku mafaranga 800, noneho leta ikamushyiriraho wenda nka 300 cyangwa 400 akayigura kuri 1/2, ku buryo abantu babashije gukoresha amafumbire, bakoresha imbuto y'indobanure. Mbere u Rwanda n'abahinzi, imbuto twahingaga kenshi yaturukaga hanze. Ntabwo twari dufite imbuto y'indobanure, ariko nyuma yaho icyo gihe nyuma ya 2007 habayeho gushyiraho gahunda yo kwitunganyiriza imbuto, icyo bita imbuto y'indobanure, no kuzitubura. Nibwo tubona haza n'ibyo bita hybride, kubera yuko mbere twari dufite nk'ibigori ntanze urugero, twabaga dufite ibyo bita OPV cyangwa se ibigori bitatangaga umusaruro mwinshi. Noneho bazana ibyo bita hybride, nko guhuza kugira ngo umusaruro wiyongere. Hari byagiye bikorwa. Uyu munsi wa none iyo tubivuga gutyo, muri 1994 n'uyu munsi abanyarwanda bariyongereye cyane. U Rwanda ni nacyo gihugu buriya gifite abaturage benshi ugereranyije n'ubuso turiho, population density. Yes. Tugende ku buso bw'u Rwanda, nicyo gihugu cya mbere muri Afurika. Noneho kandi gifite, uyu munsi wano dufite abahinzi bagera, abahinzi abaturage bagera kuri 10,000,000. Twese tugize abahinzi. Muri abahinzi nta kundi murya n'iby'ubuhinzi. Nta kundi twabigira. So dufite abaturage bagera kuri 14,000,000. Icyo gihe twari dufite 7,000,000. Urumva abaturage bariyongereye. Ikindi, uyu munsi wa none u Rwanda rwashyizeho gahunda y'ibyo twita Visit Rwanda. Hoteli zariyongereye, n'abasura u Rwanda bariyongera, kandi abo ngabo bararya ibyahingiwe mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo umusaruro w'u Rwanda wiyongere pe, wariyongereye ku rwego rwo hejuru. Ariko hari byinshi nanone byo kurebaho kugira ngo turebe se u Rwanda rurihagije. Ko mu 2050 ubushakashatsi bugaragaza yuko tuzaba twikubye kabiri. Mu 2050. Na 2050. 2050 abanyarwanda bazaba bikubye kabiri, niko ubushakashatsi bubigaragaza. Wakwibaza uyu munsi wa none turihagije ku buryo ibyo turya uyu munsi niba tuzaba twikubye kabiri turasabwa iki? Turasabwa, ese ubutaka buziyongera? Ahubwo turasabwa gusarura cyangwa se kubona icyo bita productivity, kubona umusaruro wikubye inshuro zirenga ebyiri uwo twabonaga. Kwisanuye ko uyu munsi nabwo uhari, ntago uhagije, kubera yuko nk'ibigori umusaruro tubona uri munsi wa tone ebyiri, nyamara hakoreshejwe tone ebyiri. Umunsi wa tone ebyiri ni ukuvuga
nukuvuga ngo dufite ibundi kuri hektari tonebyiri kuri hektari yego kuri hektari yuhinze ibigori ubundi twa dukwiye kweza twakoresheje ibyo bita modern agriculture cyangwa se twakoresheje ubuhinzi bugezweho wakweza hagati ya toni 8 na toni 10 twe turi munsi yebyiri yebyiri murakoze uwo musaruro muke yatugifite uraterwa niki dufite ubutaka uyu munsi nubwo ari butoya ariko iyo uvuye Kigali ukagenda hari ahantu ubona hari ibisambu bitanahinze ubona bitigeze hari nk'igunyura ahantu ukabona yenda bashaka kuba barasaruye cyangwa bigeze kuharima cyangwa iki ariko ari ahantu unyura ukabona ni ibisambu bitanahinze pe uwo musaruro muke dufite uyu munsi uraterwa niki nta bahinzi bazi guhinga dufite imbuto nibishoboka kuzibona nta fumbire tugira bipfira hehe ku buryo uwo musaruro ibyo bintu byose byabayeho kuva muri 94 kugeza izo gahunda zose zagiye za 2017 n'ibindi kubera iki bidatanga umusaruro nibura ushobora gutuma twebwe nk'abanyarwanda tureke gusagurira amasoko twebwe nk'abanyarwanda ubwacu twihaza umusaruro twabonye uko haraho twavuye naho tugeze ariko umusaruro dufite uyu munsi wa none ntago uhagije ku kigero twifuzaga hari byinshi bibitera icyambere nubwo cyo nta kiti imbogamizi kubera yuko ubutaka dufite ntago bwo bushobora kwiyongera dufite ubutaka butoye kandi abaturage babutuyeho barakomeza no kwiyongera urumva nabyo ni icyo ni kimwe kindi cyakabiri ndashyiramo ingero zitandukanye ndahera ku musaruro abo twita abacuruzi b'inyongera musaruro uzi yuko uyu munsi wa none iyo umuntu avuze inyongera musaruro abenshi bahita bumva ifumbire ntago ari yose inyongera musaruro n'ifumbire biratandukanye iyo abantu bavuze inyongera musaruro abanyarwanda barimo kunyumva hejuru ya 90 bazi yuko inyongera musaruro ari ifumbire urabo nanjye ndimo ntago ari byo cyakoza naguha amanota agereranyije ni ukuvuga ngo inyongera musaruro ni ikintu cyose gikoreshwa mu kongera umusaruro ubwo no kuhira ifumbire imbuto imiti yica udukoko nibyo bikoresho byose biri mu nyongera musaruro koko bikoreshwa mu kongera iki umusaruro ariko kubera yuko abantu babwirwa ifumbire ifumbire niyo uvuze inyongera musaruro hazamo ifumbire y'imvaruganda gusa UNPK twajyaga niko muri primaire twabyitaga uyu munsi wa none inyongera musaruro abacuruzi bacuruza mu gihugu cy'u Rwanda tuzivana hanze ni ukuvuga ngo we rely on import ture importa kubyinjira mu gihugu ntago twebwe tubyikorera intambara iri hagati y'Urusiya na Ukraine muri make iratwafecta niba gaze yiyongereye cyangwa se habaye ibibazo mu bijyanye na transport igiciro abantu baguraga iyo irerekanye ivuge na DAP kubera ko niyo bazi urasanga yikubye kabiri tugenda rimwe na rimwe biba affecte tutabigizemo uruhare bitewe n'uko ubuzima bwacu bwo kubona inyongera musaruro bushingiye hanze ikindi turacyabona abantu muri make badasobanukiwe cyane iby'ubuhinzi ubuhinzi urabona yuko mpereye ku bahinzi b'abanyarwanda turacyakora icyo bita traditional agriculture cyangwa se subsistence turacyakoresha ubuhinzi bwa gakondo isuka rimwe na rimwe umuntu ukamubwira ngo urakoresha ingana gutya niba ari DAP yagombaga kujya mu mwobo runaka rimwe na rimwe umwe agakuba kabiri cyangwa se undi agashyiramo gake ashyiramo byinshi kugira ngo umusaruro waba mwinshi agashyiramo gake
rimwe na rimwe turacyabona yuko hari intambwe ndende nge rero nabivuga mu buryo butandukanye ndashaka kuvuga hari ikibazo kirimo guterwa n'abahinzi ubwabo n'ubwatariho nza kuvugaho cyane hari uruhare rwa guverinoma nshaka kuvugaho hari uruhare rw'abashakashatsi hari n'uruhare rw'abafatanyabikorwa izo organizations ziza ziri mu buhinzi reka mpere wenda nko ku ruhare rw'abashakashatsi twebwe mbanze nanjye nishyiremo no kuvuga ngo niba tuzanye projet mu Rwanda niba ari programme igiye gutangira yakabanje igakorerwa ubushakashatsi ndabizi ko hari ibikorwa pe ariko tukwiye kureba eske niba birakorwa ku buryo butunganye iyo crop intensification program yatangiye 2007 hari imbogamizi nayo ifite niba nshobora kuvuga ngo abahinzi bahangaha bagomba guhita bahinga ingano wenda bahingaga ibijumba ibirayi ibigori noneho ikaza iri heavy cyangwa siremereye abahinzi kandi utarateguye rimwe na rimwe ibyo ngibyo bindi bahingaga aho baza kubikura amenshi yashize arabo twavugaga bo muri Burera arango ahingaga masaka niba nibuka ne amasaka ubundi ari ikintu bita isheneke kakubona sanga wahinza amasaka bakagufunga tuwe ninde wakubwiye ngo uhinga amasaka twara ababwiye ibigori yego urumva ni hari byinshi byo gukosora kandi uwiga ahora yiga niba nazanye programme ikagira imbogamizi igaragaza byibura niba ari uburyo bwo gukosora bukosorwa hakiri kare ariko ndaza ndi umushakashatsi ibyo nazanye nkumva ko bigomba gukorwa nyamara wenda harimo ibitameze neza ubushakashatsi bivuze iki ubushakashatsi bugomba kureba ikibazo ibyo bita mu cyongereza to identify problem warangiza ukavuga okay maze kubona ikibazo niba ari umusaruro muke uraterwa n'iki wamara kubona ikibitera ukareba ibyakozwe wamara kubona ibyakozwe ukavatoke harabaza bagasenya n'ibyiza byakorwaga bagashaka gutangiza ibishyashya ni byiza kubanza kureba nibihe byakozwe kandi byatanze umusaruro mbere yuko utekereza izindi ngamba nshyashya none ugatekereza okay iki kibazo nagikemurane ngikemuye byamarira iki abanyarwanda reka tuvuge ku Rwanda byamarira iki societe byamarira iki societe nyarwanda nibyo bita significance noneho wamara kubibona gutyo ukajya mu bushakashatsi ukavuga ngo iki kibazo nshaka gukemura nta handi bagize ikibazo nk'iki bakagerageza kugikemura ukareba Singapore tujye twigeranya nka Singapore ukavuga toke bakemuye ikibazo kimeze gutya gute muri Israel ko bafituye mu butayu Rwanda rukaba rukubye Israel inco zingahe hafi ebyiri bateye imbere gute aho kugira ngo ngende mfate programme ibikorerwa muri Israel cyangwa muri Amerika kubera ko niho niga uyu munsi wa none nkagenda nkaterura uko biri nta na kimwe mpinduyeho kazana mu Rwanda ubutaka bwacu butameze kimwe kirere bitameze kimwe ya nkwiye kureba ibyo bita theoretical framework nkiga nkavata okay ni gute bakemuye iki kibazo nizihe mbogamizi bagize nizihe success bagize noneho nkaza mu byo bito conceptual framework nkavati ndashaka kubizana muri context yo mu Rwanda niki twakora kugira ngo tubihuze nicyo kirere cy'u Rwanda wavugaga na karica y'abanyarwanda kugira ngo turebe yuko twabihuza na karica n'ubutaka bwacu na temperature tukareba yuko byatanga umusaruro aho kugira ngo uhite ubizana ubishyira mu bikorwa ibyo ni uruhare rw'iki rw'abashakashatsi ugakora implementation wabanze kureba yuko byabaye successful hamwe na hamwe yego uruhare rw'abahinzi abahinzi uyu munsi wa none abo uyu munsi ntekereza ko ari nabo dufite benshi dukwiriye kuba twibandaho nyine koko tureba tukavuga ataba abantu n'umusaruro mwinshi tuzabona dushaka wose niho uzava dukwiye gukunda abahinzi mpamvu mvuga ngo dukwiye gukunda abahinzi kubakunda hari ababakunda babagurira ibyo bafite bakabahera kuri makeye ni nka wa muntu uvuga ngo nkunda inkoko gukunda umuhinzi byensire niba uri n'umuguzi no kuvuga ngo ndashaka guteza imbere umuhinzi nanjye ntera imbere ariko nawe
nawe muteze imbere. Yego. Uyu munsi wa none umuhinzi arimo kugira ikibazo cy'isoko, arahinga ugasanga atazi aho isoko riri. Ugasanga ibyo ahinze rimwe na rimwe bamwe bibapfiriye ubusa. Mu majyaruguru urugero wenda dufata i Musanze bahinze ibirayi byinshi bejeje. Bamwe wenda bibanye byinshi. Ahandi muri Kamonyi bamwe banabibuze. Ugasanga bamwe barimo kugira loss, abandi bo ntago babifite. Ugasanga nko mu majyepfo nta mboga bafite, irubavu zabapfanye babuze aho bashyira. Ubutaka bw'u Rwanda muri iki gihugu bashyizemo irrigation. Ariko ugasanga niba tuzanye ya maproje, ni byiza no gutekereza niba tuzanye izo infrastructure, kuko hari igihe proje iza ari y'imyaka itanu. Ni byiza gutekereza, twatekereje kubashaka kuba technicien bazasana mu gihe ibi bintu byagize ikibazo. Urugero, reka mbitangeho urugero nubwo atari mu by'ubuhinzi cyane. Mvuka Kamonyi. Yego. Twagize ikibazo cy'umuriro mu rugo, nari ndi muri Amerika barampamagara, kanu ka cash power. Bahamagara umuntu ku Ruyenzi ngo aze akemure icyo kibazo. No kuva mu murenge wa Ngamba ugera ku Irunda ni nk'isaha imwe n'igice. Ntago yagera. Okay, yagera wenda wagenze n'imodoka ku muhanda. Ariko noneho bategereza ukwezi n'igice kugira ngo uwo mutekano azavirunda azabakorera ibyo ajinkamba. Turi kugurira abantu telefone kugira ngo bazikoreshe mu buhinzi. Eski yipfuye cyangwa se rimwe na rimwe ari akantu gatoya kajeho. Dutekereza abantu muri ibyo byaro babafasha kuzikora. Hari ikibazo rero gutekereza ku bahinzi no gutekereza ku bumenyi bafite, urwego rw'ubumenyi. Hari abatinya iyi telefone, ibyo bita uziko nageze muri Amerika. Ni ukuvuga ngo niyo ugiye ku ishuri, niyo uri ku ishuri kuva ku nzu aho wigira ujya ku yindi nyubako, ugomba gushyiramo ibyo bita GPS kugira ngo ugereye kuyobore. Gufungura account ni ukuvuga ngo ugomba ubikora no kuri telefone. Ntago nta kintu ukora udakoresheje telefone. Ariko abahinzi bacu ntago bize. Kenshi usanga n'indimi dukoresha ari za ndimi z'amahanga. Sintekereza ko ari n'abahinzi gusa, digital literacy mu Rwanda noneho mu bantu bakuru iri hasi pe. Handi n'umubyeyi usanga nk'umwana yakinishije telefone ye akayishyira muri silansiye, kagate telefone yanjye yapfuye, bari kumpamagara simbyumve, telefone yanjye wayishe. Kandi cyakaba yajya gufungura akawunti ya WhatsApp akajya kumutekinisi. Ngo WhatsApp yanjye yarangiye nkiriramo. Urumva rero abahinzi hari igihe tubarenganya. Impamvu ngo turabarenganya, iyo umuntu atatojwe cyangwa se atigishijwe ikintu gishyashya cyose kiragutonda. Nkigera muri Amerika reka mbasetse, ariko barabe batadukurikiye. Ntabwo tubivuga. Urabona Icyongereza ari cyo tuba twarigishijwe, none rimwe na rimwe bavuga ntuhite wumva byose ibyo bavuze. Hari umunyeshuri w'Umunyamerika twiganaga, nabona ngiye bahamagaye nkihuta cyane ati ngaho uvugana nabo, ngatinya no gufata telefone aranabumva. Kubera ko uravuga ati good morning ngo uvuze ngo iki, none na cya kindi cyose wize ugahita wumva kiragiye, ukumva kiragiye. Rero dukwiye kwigisha aba bahinzi, dukwiye kubegera, dukwiye gukoresha na media. Ariko tugatekereza ni ubuhe buryo twagera kuri aba bahinzi. Nge ndabivuga nk'umushakashatsi cyangwa se umuntu uri muri social science, ndacyari umunyeshuri bien sûr. Ni ukuvuga ngo nibuzanye nka ibyo bita theory, diffusion of innovation, no gutekereza uburyo wageza abantu ikintu gishyashya. Ntago nzazanira umuhinzi utarize innovation cyangwa se ikintu gishyashya kiri heavy kuri we kimunemereye. Ahubwo nkwiye gutekereza ni bande ba mbere babasha kubyakira, babasha kubimenya. Noneho namenya yuko wenda aba mbere ari abarimu muri kaminuza, ari aba extensionist bakora mu bigo bitandukanye by'ubuhinzi, abo ngabo akaba aribo bazajya kwigisha abahinzi. Mu bahinzi nabwo tukavuga ati wenda reka dutekereze yuko harimwo
group leaders babandi bafite na amatelefone cyangwa se basobanukiwe ntaga abahinzi bose arega ari abantu batazi gusoma hari abibwira yuko ubuhinzi muri make bukorwa n'abantu navuga baciriritse baciriritse siko biri ari abajene benshi babasirimo cyane basigaye bahinga ewan bamenyana mufungo bazi babimenye ko imari yose iri mu buhinzi urubyiruko rero uvuze ikintu cyiza dukwiye no gutekereza ku rubyiruko baduha amafaranga duhinge sibyo ra ikibazo nuko reka tubiganireho uyu munsi wa none ubutaka usanga bufitwa n'abantu bakuru urubyiruko urabizi tuba tugwirirana nta butaka tugira ugereranyije no witeye icyumagura akabanza kamwe ko kubakamo noneho rero kandi urubyiruko ni kangahe hejuru ya 70% kandi abo ngabo nibo bazi gukoresha ni smartphone technology no byikoranabuhanga nibo babiri kandi iyi technology cyangwa se ibyo bita ICT information communication technology hari ubushakashatsi bwakozwe Nyabihu na Musafiri agaragaza yuko umuntu ufite smartphone n'utayifite ashaka kureba uruhare rwa telefone ku muntu uyifite uruhare byagira ku musaruro asanga bazifite babona umusaruro uri hejuru hafi ya 28 hafi 30% kwijana gusombya abatayifite byensile ubasha kugura telefone nuko wenda afite itungo hari nibindi bishamikiyeho ariko telefone ifite uruhare runini kubera ko niho uzakura amakuru niho ushobora kumenyera ibyo bita iteganyagihe niho ushobora kumenyera aho muri make ugurira izo nyongera musaruro ariko ubu hari ibyo bita ikofi smart bila byantuza biri muri backup byo bita bikorwa na Bekatech House bashyizeho uburyo abaturage bamwe bagomba gutumiza imbuto n'izo nyongera musaruro ariko abazi kuzikoresha abahinzi nibakeye dukeneye rero kujya muri rwa rubyiruko tukinjiza urubyiruko mu buhinzi rimwe na rimwe leta igatekereza n'icyo wavuze hari abantu bagura ubutaka nawe niba warabuguze wakabyarawe reka ubutaka bwo kujya hariya ngo hektari 25 hektari 25 nta mujene wazigura yazigura reka mvuge n'abazifite mvugire abajene ni byiza koko umuntu afite hektari 15 cyangwa 20 zidahingwa ziraho ni bya bisambu navuze unyura ukabona ntibyigeze banabirima na rimwe biraho gusa nta kintu na kimwe birababaje kubera yuko twagatekereje tugatekereza toke uyu munsi wa none ko hari abajene bize muri Israel wenda horeko hari n'abandi bitwa Riafu hari mvuge na Bridge to Rwanda yazanye ibyo bita conservation agriculture hari na lab hari n'abandi yani youth engagement in agriculture hari abantu bakora ubuhinzi aho kugira ngo ubutaka bubaho budahingwa noneho na media dufasha abo bantu bamenye ababafasha kugira ngo ubutaka buhingwe niba hari gukodesha niba hari uburyo bwashyirwaho na government idufashije ariko ubutaka bwo kujyaho ngaho budahingwa kandi abantu bashonje simvuze ngo babwamburwe ahubwo bubagirire umumaro noneho n'abanyarwanda bagire gute nabo baryeho kubera yuko iyo uhinze ntago byungura we gusa birungura n'abanyarwanda rero dukwiye gutekereza kuri ibyo byose umuntu ubonye udufaranga aragura umurimo ati nyuma y'umwaka uzaba wikubye kandi ariko ntari gutekereza yuko natawuhinga abantu bari gusonza njye ntekereza yuko rero dukwiye gutekereza ku bahinzi tugatekereza n'izi organizasiyo zigenda ziza hari zizana amafaranga ariko rimwe na rimwe zagatekereje ku bibazo by'ingutu kuvati ni gute twakemura ko muri make Isibo TV yakemuye ikibazo kijyanye wenda n'imbuto twakemuye ikibazo kijyanye na irrigation kuhira wenda bakihuza ari nk'abangahe ariko tukareba ibyagirira umumaro ki abahinzi noneho ugasanga bamwe byensire kwigisha ni byiza ariko ugasanga abantu bibumbiye mu kantu kamwe urahugurira abahinzi muri hoteli ukazana report n'urugero nkazana report atoke natanze miliyoni zingana gutya
kubijyanye n'iki no guhugura abahinzi nyamara batarigeze agera no ku muri uyu munsi wa none rero hari ikibazo cyaje kigaragara kuri programme cyangwa se zabanje yuko hari icyo twita top down approach ibyo wabibona muri document ya customized agriculture barimo gutunganya berekana yuko kenshi usanga abahinzi batagira uruhare muri decision making zibafatirwa so ariko noneho ni gute twa promoting umuhinzi mu bigi kuko iyo umuntu agize uruhare ubyo agiye gukora nawe agira ubushake noneho tugatekereza uburyo none abahinzi baba involved mu bigiye gukorwa aho kugira ngo uhubwire ngo hinga iki ngiki rimwe na rimwe ukagihinga wenda utari motivated hari ibyiza byabyo hari n'ibibi byabyo ni byiza gukora ubushakashatsi tukareba kwe ibi bintu turimo gukora umuhinzi arabyishimiye noneho tugatekereza hamwe ikintu navuga rero dukwiye gutekereza na ICT nge ntinda kuri ICT reka tuyivugeho ICT n'ubuhinzi mu byukuri bihura bitubundi reka duhera aho ngaho wenda tuvuge ICT rivage cyane. Hari mu kinyarwanda ICT buriya ni iki? Ni ikoranabuhanga. Urumva iyo umuntu avuze ikoranabuhanga abantu benshi ahita biyumvira telefone na computer. Wenda haba hari aba advanced nka ba Sam babaye muri televiziyo akahita yumvamo ibintu by'iminara. Nk'umuntu uri mu buhinzi cyane. Ikoranabuhanga n'ubuhinzi byakabaye bihura bite byakabaye bikorana bite byuzuzanya bite duheraho ngaho uzi yuko buriya ministeri ya ministeri ishinzwe ikoranabuhanga mini ICT yego yifite inshingano mu guteza imbere ubukungu economic growth no gukemura ikibazo kijyanye na food security Agari minagri. Ukuvuga ngo iyi ministeri ifite inshingano mu kugira ngo umusaruro w'igihugu economic growth umusaruro wiyongere. Ikoranabuhanga ni iki? Technology. Wabivuze harimo iyi telefone. Harimo iyi televiziyo. Harimo radio. Harimo social media platforms. Wakoresha WhatsApp, wakoresha Facebook, wakoresha Instagram, wakoresha LinkedIn. Ibyo byose biri muri ICT. Ariko uribaza ngo byagira uruhare gute mu buhinzi. Cyo nicyo gikomeye. Wabona rega mbipfusha ubusa nanjye kandi ubu nakabaye ndugukira igitifara. Kugira ngo njyewe tuvugane cyangwa se ngira aha ngaha wampamagaye kuri telefone. N'information, communication. Kugira ngo menye muri Amerika reka mvuge ahomba nkigerayo ariko si ubusa ndi kumena amabanga ni ukuvuga ngo nkigerayo nabonaga izuba ririmo kuva nabona izuba ririmo kuva nkasohoka mvuga ati buriya harashyushye imbeho ikankubita kuba izuba ririmo kuva ntabwo bivuze yuko hashyushye ni ukuvuga ngo mbere yuko usohoka niba ari mu gihe cy'ubukonje ugomba kureba kuri telefone temperature weather ni kanga nibyo bikuyobora kumenya imyambaro uza kugira gute kwambara nuko ngo iyi telefone yagufasha kumenya amakuru yiteganyagiye bashyizeho isoko cyangwa se isoko ahantu abantu bamenyera ibiciro muri minagi uburyo bavango igori cyangwa se ibirayi bigeze biragura gutya ni bangahe bakurikira ayo makuru nanjye ntabwo nari nyizi yo ngiye noneho gasanga naho imiti igurirwa cyangwa se inyongera musaruro cyangwa se n'izo organizasiyo zikora ibijyanye no kwigisha ibijyanye n'ubuhinzi niba tuvuze horeko niba tuvuze yani youth engagement in agriculture niba tuvuze RIAF niba tuvuze lab uzi yuko abahinzi benshi baba batazi niyo miryango usibye wenda aho bakorera ni ukuvuga ngo rero ICT cyangwa se ni televiziyo yagira uruhare kugira ngo abanyarwanda babimenye noneho ukibaza ngo ni ubuhe buryo nyabwo cyangwa se bw'ingenzi bwatuma umubare munini umenya ayo makuru
aho ngaho mu bushakashatsi rero bugaragaza yuko telefone na radio mwihangane kuba ngiye kuvuga ngo televiziyo ntago ziboneka cyane cyane mu byaro oya nibyo kuko nta nubwo igihugu cyose kiragira umuriro kandi televiziyo dafite umuriro nta ariko radio radio ko na telefone abenshi babifite access telefone yo n'umuntu muri ruramushirana akajya ku centre agatangijana bakamucomekera akava ku centre niyo radio atayifite akagenda kare radio ariko kumva muri mobile no kuvuga ngo rero nk'ubu meteo Rwanda yohereza ama SMS za message ababikurikiza nibanga ko batajya banyoherereza message ubwo rero kuza kubakurikirana ariko icyo nashaka kuvuga ni kimwe no kuvanga makuru urayakeneye ukamenya ibiciro ibi bintu ndimo guhinga nihe nzabigurisha isoko biri kugura ngahe ibijyanye no kumenya iteganyagihe ibijyanye no kumenya aho wagurira imiti ibijyanye no kumenya impindagurikire y'ikirere no kuvuga ngo dukeneye ICT dukeneye media dukeneye televiziyo kugira ngo biratangaje yuko televiziyo usanga zivuga ibindi ariko ugasanga iyo tugeze mu buhinzi ni ikiganiro gishobora gucaho nka kangahe mu kwezi uzatuzanire nabandi bagenzi bawe bashye bajye baza no kuvuga ngo niyo secteur muri make tuvuze yuko dushingeho cyane ariko ugasangira vugwaho gake iravugwaho gake ariko nanone tugatenya abanyamakuru nkamwe kubera yuko tuba dutinya yuko arega dushobora kuvuga ibitari byo erega kuvuga ntago uvuga ibintu bitari byo kuko nta muntu ubaho udakora amakosa muri sector yose arimo nabo abanyamakuru uvuga nabo hari ibyo bajya bavuga rimwe akabyibeshyaho ejo akazagaruka mu kiganiro akabwira abantu ati mu tubabarire ibintu twababwiye ejo ibiri byo ni ibi ngibi none reka mbasabe nanjye munyemerere mutangire mutumire za labu mutumire izo za horeko za riafu youth engagement in agriculture bazane n'abahinzi ibyo babafasha niba byabagirira umusaruro niba ari na feria zabayeho tuzivuge niba ari na success tuzivuge muri make niba nkoza amakosa nkuko bivuze nta udakosa nemere gukosorwa cyangwa se nemere kugirwa inama ariko duharanire kugira ngo igihugu cyacu kibone umusaruro abantu nibaza n'umufungo twe ntabwo tuzabasubiza inyuma nibaza n'umufungo twiserwa arwabyana nawe murashaka amafaranga nibyo ndabyemera this is private sector ariko nanone abo bantu se wenda ugize neza kubikomozaho bo bakabaye ari bo batera intambwe ya mbere avuga ati ibi bintu turimo turakora dukeneye ko abantu babyumva dukeneye ko abantu babimenya mwadufashije urumva biroroshye cyane uwo muntu akwaproachinze kuko we ngiye nshaka kwicara hano sinanatekereze yuko ibyo bintu koko bifite intensity ingana gutyo turamutse tubivuzeho ariko umuntu birimo yaza akanyegera akambwira ati wamfashe tugatambutse no message nkabyumva vuba kandi nge ndaha ntari gutekereza kumusanga ngusaba ikintu kimwe ndabyemeye ibyo uvuze ariko ndi kubivuga yuko nakoze kuri televiziyo authentique ho gatoya ariko niba hari ikintu umuntu yatinyaga yumvaga yuko kijyaho abantu batoranyijwe ni televiziyo ni radio mujye muza sha mujye muza pe noneho rero reka tuvuge na Yesu niwe waje ashaka yaje ashaka intama mumbabarire kubera yuko hari abatinya televiziyo bakumva yuko ati ni umunyamakuru arimwe na rimwe akaba yajya no kure yawe kubera yuko hari uburyo bafata ndabyemera ibyo mwavuze ariko munyemerere mwebwe basi mwavuze kuko era ko mukeneye gufata inkuru hari amafaranga agenda mu matike mu bijyanye naho abantu bakodesha n'ibindi bitandukanye ku editinga ariko mubona bagereho babagereho ariko namwe mubagereho mubategereze tugendanirane nuko hari abantu bafite n'amafaranga ariko bashobora kuvata oke ese bana twemerera uzi ko hari ababyibwira gutyo bakumva yuko muhenda nyamara wenda dushobora kuvuga toke niba mwacaga abantu wenda igiciro ari ibihumbi ijana kunyuzaho ikiganiro wenda mu kwezi ugasanga wenda mwamuca
20% wenda akaboneka n'undi muterankunga wongeraho ahubwo ibyo noto kivugaho reka tubwire abantu yuko guhera ku itariki y'inyenyeri 29 z'uko kwezi n'atari 30 hari ya kumurinda asanzwe yabere muri kagurisha ry'ibyijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi n'ubundi rizaba rihari abantu bazasimbukira yo barebe agende arebe ibintu nibyo bintu abahinzi aba bafitiye n'abahinzi nabo bagende bahure n'abafite izo technology baba baje kumurika ngende barebe ibyari byo ubwo nuko bibutse muri kagurisha rya 17 oh rigiye kuba ubuhinzi n'ubworozi rizaba ari wa control ya 17 ari ya kumurinde n'ubundi risanzwe ribera ni mu karere ka Gasabo ari ya neza urenze ku isoko kuva ku itariki ya 31 kugera ku 9 ubwano bazasimbukira yo barebe uzi ko hari abantu bazi yuko biba bitabareba n'ubuntu n'ubuntu ni ntago nza kumena amabanga ariko ari nabo twabanaga muri sector y'ubuhinzi nkababwira ati ngiye muri muri kagurisha bakiyandikisha nyuze hariya arabunabwira ati reka tujye mu imurikagurisha ry'ubuhinzi bakafata ibyo bintu byanyu kandi tubana mu buhinzi ngo ibyo bintu byanyu ariko haza bya bindi bibera igikondo ya expo bakayitabira ariko iby'ubuhinzi muri make barambwanga ibyo ni ibintu byanyu rero hano hazaba harimo n'abahanzi urumva arabajyaga igikondo avuga bagiye wenda gukubaga kweto bacinya akazi iki na hano kazaba gahari bazagereyo abanyamakuru mugeyo ubuhinzi tukundisha abanyarwanda tubuvuge abantu babukunde ntibavuge ngo ni ibintu byanyu ni ibya Aimable ni ibyawe abandi ntibibarenga ndumva dusa nk'abatangiye kujya muri recommendations ariko wenda mbere yuko tuzijyamo neza zijyanye na biriya bibazo twabonye bigihari uyu munsi wavuze ko maze amezi kuva mu kwa gatanu kugera mu Rwanda uri umunyeshuri ufite amasomo specifically urimo urakora iki mu Rwanda wataye amasomo urumva warimo tubwira ahantu maze iminsi uzenguruka urimo urahazenguruka ukora iki abakurikiye ntibabyemere ngo nataye amasomo hari ubundi buryo uri kuyakurikira ni ukuvuga ngo icya mbere nari nkumbuye igihugu kubera ko navuye hano mu 2021 mu gihe cya covid njya kwiga nabaye no muri iyo sekiteri y'inyongeramusaruro umucuruzi w'inyongeramusaruro nize n'iby'ubuhinzi ariko njya gukora masters 2021 ndayirangiza 2022 nkorera muri kaminuza nizeho masters 2023 noneho mbere yuko umwaka urangira nkorera ni kaminuza nigaho mbere yuko ntangira PhD nibwo natekereje guhuza kaminuza nigaho PADU I initiated the collaboration between my university PADU with the government of Rwanda through RAB Rwanda Agriculture Animal Sources Development Board. Narabahuje kubera yuko nari mbonye yuko my advisor Julia Bello Bravo n'umugabo witwa Barry batangije ibyo bita scientific animation without borders. Batangije programme uyu munsi wa none iri based muri PADU. Batangije programme ifata information scientific information no kuvuga ngo ya makuru tubona mu bitabo iby'abantu bandika iby'abantu ba publishing barangiza bakabifata bakavatokereka ture buryo twabifata tukabikoramo video cyangwa animation videos kugira ngo noneho bize gufasha na wa muhinzi utabasha gusoma ibyo bitabo izaritik animations nayangaye no kuvuga ngo noneho rero dore kintu wakoze ni kintu gitangaje my advisor they are just developing animation videos barangiza zamara gushyirwa mu cyongereza we translate them into different local language bakazifata bakazishyira mu ndimi zitandukanye hiri yariri mu kinyarwanda nagize uruhare ku buryo mpuza kaminuza na government y'u Rwanda binyuze muri lab babashije gutranslatinga cyangwa se gushyira mu kinyarwanda video zirenga 34 uyu munsi wa none naje kugira ngo muri make nkangurire ibigo biri mu buhinzi za kaminuza nizo nazengurukaga niyo miryango nakubwira gahore ko riyafu tubifashijwemo na rabu mboneraho no gushima ikigo cya rabu kubera ko nicyo cyagendaga kimfasha nabo ba prof nazanye nabo kujya gusura abafatanyabikorwa kugira ngo tubabwire uruhare rwa technology
ukamenya ni gute bahinga ni gute bakoresha imiti ni gute babungabunga umusaruro ni gute muri make barwanya indwara noneho umuntu video imara nka iminota 5 indende imara iminota 5 bya bindi wari gukoresha impapuro byari kugutwara isaha umuhinza akabireba mu gihe cy'iminota ingahe no kureba udushusho biroroha kurusha gusoma eh no gusoma no mu Rwanda bikigoranyemo kureba video nibyo byoroshye cyane mukeneye kudufasha murakoze murabivuze turi kubafasha urabona ko wabishyizeho murakoze dukeneye rero abantu bakunda ubuhinzi tugakorera hamwe ntitwumve yuko ari iby'Arabu ahubwo twumve yuko ari byacu abanyarwanda twese yaba Horeko yaba Riyafu yaba Isibo TV yaba RTV twese tugakoresha uburyo ayo makuru ajyanye n'ubuhinzi tuyavuga abanyarwanda bakabimenya none tukareba nibi video wenda harimo ibitameze neza nabyo mukabitubwira kubera ko animation videos biroroshye kuyeditinga cyangwa se kuyisubiramo ukaba washyiramo ibijyanye wenda na context yo mu Rwanda abantu rero bashaka yuko ibyo ukoze bibi byo ariko twebwe tubadukeneye yuko abantu baduha na feedback kugira ngo niba hari ikitameze neza kijyanye na context yo mu Rwanda niba bishoboka ko twagikosora tugikosore hari n'izindi zirimo gukorwa ubu ngubu kuri conservation agriculture no kubijyanye na pixpix ni bya bindi byo guhunika iki umusaruro ku buryo rero abantu bazaza babona izo video bijyanye cyane cyane na context za hehe zo mu Rwanda ubu rero nibyo byari bimbesheje aha nje mvuye Nyagatare mu guhugura Horeko niho yari yagize launch yatangirije training ejo nanone nzaba ndi ahandi ndi kugerageza nkaba ati ibigo byo mu Rwanda duhurize hamwe dukorere hamwe televiziyo zikorane nabo kugira ngo dukangurire abanyarwanda tubigishe turege ko twakemura iki kibazo cy'umusaruro muke mwahoze muvuga yego njyewe ikibazo cyanjye kiraza kugaruka urimo uravuga ko murimo kugenda mujya mu mutureri dutandukanye ngo biravuze ko no mu byaro mugenda mubageraho ikibazo cyanjye kiraza kugaruka ku bahinzi bakiri batoya mwebwe wenda nkawe impuguke mu byerekeranye n'ubuhinzi ni nk'iki mushobora kumutekereza kuri aba baturage batoya gishobora kuba cyatuma batera imbere atari kuvuga ngo agiye guhinga ibyo ahinze bigume mu rugo bireke no kumuhaza ubwe kandi afite ahantu navuga ngo hashobora kuba hamuhaza agahaza agasagurira n'isoko mwebwe nkamwe impuguke mwe mu bitekereza iki ku buryo bishobora kujya ubuhinzi bwabo bwabagira mu maro cyane kugira ngo twite kuri wa muhinzi cyambere ni ukumukunda kumukunda mvuga no kugira ngo nibyo yahinze muri make nawe bibanze kumugirira umumaro so dukeneye kubafasha kubera yuko munyemere nkoreshe nk'umwana mutoya iyo umuntu afite umwana mutoya amwitaho ntago umucura ahubwo umwitaho dukeneye gukunda aba bantu niba badafite n'ubumenyi buhagije tukamenya yuko ari twebwe kubafasha aho kugira ngo abari twebwe tugira gute nibyo bari bafite tubibatwara impamvu mbivuga rero kubera ubukene kubera yuko badafite amakuru muri make ngewe uyafite sinifuza yuko banayamenya kugira ngo wa musaruro bezaga batajya kuyigurishiriza dukeneye abantu bakunza aba bahinzi arega nubakunda nkatangi aya makuru ndi kubabwira hari umuntu uvuga akamenya amakuru ya isoko riri akayamumana wenyine yego kugira ngo abari ugira gute uhacuruza wenyine uhacuruza ariko ifite umutima wo gukunda havanga ibingibi niga ndifuza yuko Rwanda rumenya abanyarwanda bakabimenya kumenya gukoresha ICT ni ukuvuga ngo nubwo wibwira yuko abantu bamenye ayo makuru ukurushaho kwita ku bandi ni kutera imbere naho iyo wibwira yuko ari wo kwiye kwirebaho dufite ikibazo yuko abantu bashaka kwirebaho bakibagirwa yuko dufite inshingano zo gukunda bari niwo mubare munini ukeneye kubafasha rero kubakurikirana tukamenya ibyo babasha kumva njyewe nende natanga nk'urugero nibi technology ndimo kuyizana akaba atazi gukoresha telefone ntago ari gukeneye guhita areba iriya video nkeneye gukorana wenda na rabu igakorana ifite abatekinisiye kugera ku rwego rw'akarere hari abagronome kugera ku rwego rw'umurenge noneho hari n'abandi ubuhaje nabo bita digital
ambassadors abantu bazi gukoresha izo technology none tugatekereza uburyo bwose butandukanye n'izo organizations kubera ko bagera ku bahinzi hari byo bita ama group ushobora kuba uri kumwe n'abantu 10 wo ufite smartphone bakareberaho sibivuze yuko umuhinzi wese akwiye kugira telefone tukabafasha iyi video cyangwa si ICT ikaza ari inyunganize idasimbuye completely byari bisanzwe bikorwa so niko nabivuga cyane cyane kandi bagahingira isoko tukamenya yuko umuntu niba agiye guhinga tukamufasha akamenya aho isoko riri ariko n'abahinzi bavandimwe mbabwire nabo rwose nibakurikirana ibyo bara namakuru ariho asanzwe ariho bitabire ariko bazabifashwamo n'abanyamakuru no guhozaho kugira ngo umuntu agira kamenye ngo nyine natwe bya bigo bifite mu nshingano ibyerekeranye n'ubuhinzi nabo bakeneye kuko twebwe nshobora no kujya kwivuga ugasanga hari ibintu nasobanukiwe neza kandi ikigo cy'ubuhinzi cyanyegereye cyaje kikegera itangazamakuru banabasa nk'abahugura ku buryo azaza kuvuga ibintu afiteho umva kwa muntu igitekerezo nawe arimo kuvuga ngo baze baze nagira ngo we tugiye kuvuga ngo noneho tugende tugende duriremo hagati ema dusigaranye iminota ibiri yonyine wenda ari nka recommendation imwe cyangwa ebyiri ariko n'ubutumwa nyine wumva wenda bukomeye tutasoze ikiganiro udatanze tubutange kugira ngo dusoze ikiganiro nge ndashimira mbere ya byose guverinoma y'u Rwanda ku byo yakoze ndayishimira cyane pe ndashimira yuko haraho tugeze ugeranyije naho tuvuye kubera ko mu myaka 30 ishize hari uburyo byari bimeze ntago turimo kurya kayinja ntago abantu barimo guhembwa isukari nubwo hari abantu bashonje ariko hari urugero tugezeho ariko kugira ngo umusaruro urusheho kwiyongera hari inama natanga iya mbere reka mpere kuri ICT ya twavugaga kugira ngo abantu bamenye umumaro wa ICT ubushakashatsi bukorwe ndatanga inama ku bashakashatsi kugira ngo dufite ikibazo cy'ubushakashatsi mu Rwanda ubu ngubu mvuze nka media usanga nta peer review wabona mu bijyanye n'iki na media hakorwa ubushakashatsi hashyirwamo amafaranga kugira ngo na polisi zikorwa cyangwa amahamazanwa abashinzwe ubushakashatsi kindi dukunda urubyiruko twegera urubyiruko ku buryo niba hari ahantu hari ubutaka cyangwa se niba nk'ibi bigo iyi miryango ikora iby'ubuhinzi tuyegere tubafashe kubera ko urubyiruko dukwiye kurukundisha ubuhinzi tukanabafasha kubera ko ntibafite amasamba kuko nibo bazi gukoresha n'iyo tekinoloji dutekereza byensure no kuri women empowerment tugende ku mateka kubera yuko hari igihe utegura amahugurwa ugasanga umugabo niwe wagiye nyamara umugore ari uba mu murima uwahuguwe n'umugabo ari kubikora n'umugore dutekereze ubwo buryo bwose dutekereze ku kintu kijyanye no guhingira isoko dutekereze ku kintu kijyanye n'inyongeramusaruro inyongeramusaruro zirahenze inyongeramusaruro dukeneye laboratoire mu gihugu hari ibintu byinshi byagakozwe ariko mpiniye mu magambo nibyo ngibyo navuga. Ema Bireka tugushimire cyane mwakoze kwitabira ubutumire bwacu ubwo ngubwo natwe aho mutunenze nk'itangaza makuru haraho tuba dufite akabaraga gake tugiye kugerageza turebe yuko tugiye kumanuka duhuriremo hagati turebe ko nibura byagenda neza mwakoze cyane kandi mwakoze kunyakira ubwo nuko zabasuhuriza bo muri Amerika.